old world order to be replaced by the new world order by Professor Barafinda Sechibofor 2018 to stop all activities of destructionists of the world. God created the world, but Satan and his satanic activities and his core supporters aimed long ago to destroy the earth and the entire world. But we, the leaders, have the good orderliness of setting the world into the new world order in the following way. Tugiye gutunganya isi tuyihe umurongo ngenderwaho dushingiye muri Afurika hano iwacu Rwanda. U Rwanda rugomba kuba umurwa mukuru wa Afurika. Twe Abaruda tugomba kuba inkingi ya rubanda rwose, ntitugomba kuba inkingi y'abandi. Ubwo iyo tuvuze abandi, ubwo ni ababi. Abaruda bazakungahaza Abanyarwanda, Abanyafurika bose no ku isi. Ahazaza habo hari heza, tukumira ahazaza habakene. Iterambere rya bamwe ibyo bigiye kuzarangira bibe iterambere rya bose. Ubwenge bw'abandi, kwirengagiza ubwenge gakondo kanani y'Abanyarwanda twahawe n'Uwiteka tudanyuze tutanagura. Ubwo bwose ubwo bwenge bw'abandi turabureka dusubire ku murongo ntahitamo umurongo ugororotse Uwiteka yatwihereye. Abanyarwanda, Abanyafurika n'abantu bagira impuhwe n'umutima wa kimuntu ku isi hose, ubumenyi bwa bamwe ibyo bigiye kurangira bube ubumenyi bwa bose. Twese duharanire ubumenyi bwa bose, apana bwa bamwe, apana bwa benshi, ahubwo bwa bose. N'uburezi ubushakashatsi bw'abandi bose tubushyire hariya, twimakaze ubushakashatsi nyafurika nyarwanda gakondo kanani y'Abanyarwanda ishingiye ku bwonko, agakono k'ubwenge bw'Abanyarwanda adakama. Ubukungu bwa bose, apana ubukungu bw'abo yita abanzi be. Ubwo ni umwana w'umuntu biramurenga akabura uko abigenza, ariko ni gahunda y'ubukungu itateguwe neza ikateza Lorenzo Kavu kufatisa intera hasi no hejuru, abaturage bakaba muri Lorenzo Kavu. Ibyo turaze tubihindure, dukureho ibiteza n'ibitsimbatiza Lorenzo Kavu. Iwe ni umurongo w'ubukene wari warimonogoshe, turaze tuwukure. World World Order yari igamije umucyo w'abandi bose, yirengagiza umuco wa bamwe, kandi ari umuco mwiza ufite ishingiro. Tugiye guteza imbere umuco wa kiremwamuntu uwo ari wo wose, utezwe imbere kandi bigire ishingiro kuri byose. Bityo rero umuco w'abandi bose wizadukana, tugiye kuwureka tubanze dusigasire wacu gakondo kanani y'Abanyarwanda. Urukundo mu bantu rushinga imizi rukwirakwizwe hose mu bakiri bato, imikorere abasaza n'abakecuru, umubano mu bantu utezwe imbere mu Rwanda, Afurika, East Africa utayirengagije n'isi yose. Imizi n'imiganda y'abandi twitandukanye nayo, dushinge imizi n'imiganda y'Abanyarwanda, Abanya East Africa n'Abanyafurika n'isi yose, tuyibere urugero rwiza. Ituze rya muntu muri byose iri ntego y'Abaruda n'Abarudakazi n'uturuda duto tutarafata irangamuntu n'abandi bose basigaye. Tugateza imbere ubumwe bw'abandi, tugatezwa imbere bugasigasirwa
nigiye turimo kwimakaza ubwacu twese tugahuriza hamwe bukaba ubumwe bwa rubanda yisi yose Afrika, East Africa n'u Rwanda mu gihe u Rwanda ruzaba ari umurwa mukuru wa Afrika. Gushyira ukizana kwa muntu muri demokarasi yihuse niyo demokarasi nya demokarasi ifite impamvu nziza nyinshi ishingiro rya 200 kitonderwa gikomeye cyane FBNB mwese abato n'abakuze musigeho ntimukazize bagenzi banyu ubusa tuzakuraho amagereza yose asimburwe n'insimbura gifungo bakora bataha iwabo saa sita bakora kuva saa moya bageze saa sita bataha mu ngo zabo bateza imbere ingo zabo n'imiryango yabo kandi n'imirimo y'insimbura gifungo igenda neza twabaruda nuko tubayeho mbarizwa kuri 0783482562 uyu ni perezida wa Ruda fondateur n'umunyamategeko wa Ruda imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga barafinda Sekibo Fred umusaza w'ukuri umunyapolitike mwiza umunyapolitike w'amahoro w'i Kanombe bityo rero iyo niyo ntego yacu murakoze cyane kubyakira neza mwese nje barafinda Sekibo Fred umusaza uharanira ko u Rwanda ruba umurwa mukuru wa Afurika muri izi leta zunze ubumwe za Afurika nanone tuzahanga tuzatangaza mu minsi iri imbere ku mugaragaro bose babireba banabyumva bityo rero mu byerekeranye n'ubuhinzi bworozi rearing and cultivation abayobozi n'ubuyobozi bw'abaruda n'abaruda kazi n'uturuda duto tutarafatiranga muntu mu buhinzi ubworozi uburobyi ubuvumvu uruhare rwabo nirwo rw'ingenzi rw'ibanze abayobozi uruhare rwabo mu Rwanda cyangwa mu rwa kabiri mu Rwanda hose ubuhinzi n'inganda zabwo n'amasoko yombi haba imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga ubworozi n'inganda zabwo n'amasoko y'imbere no mu mahanga hose izaba ari inyungu y'abanyarwanda n'u Rwanda nk'umurwa mukuru wa Afurika uburobyi n'inganda zabwo n'amasoko yombi utirengagize amasoko yabyo n'ibitabo bya raporo zabyo byose kugira ngo abakiri bato bazasange gahunda zanditse zanateguwe neza mu buhinzi n'ubworozi mu Rwanda ho no muri Afurika East Africa komunite utayirengagije ubuvumvu n'inganda zabwo n'amasoko yahaba imbere mu gihugu no hanze n'ibitabo bya za raporo z'iyo mirimo byose birategurwa mu buryo bwihuse ukagira ngo n'ikoranabuhanga ririmo kwikora cyangwa ryihutisha ibintu kandi aba ni abaruda n'abarudakazi n'uturuda duto tutarafata irangamuntu n'abadushyigikiye bose icyitonderwa gikomeye cyane uruhare ruzaba ari urw'abaturage bose apana gutekinika cyangwa gutekinikwa ibi byose bikozwe ku itariki 25/5/2018 perezida wa Ruda asizeho umukono n'inomero ya telefone 0783482662 bityo rero perezida wa Ruda umushaka wese yemerewe kumuhamagara masaha 28 iminsi 7 yose buri gihe cyose 24/7 called the Ruda president founder and regular representative based here in Rwanda, East Africa and the entire Africa.